ryiza wowe rwose atandukanye ndagusuhuje mu byirimo byose bitandukanye nimba bitanameze neza humura bizagenda neza twagurutse muri wa mwanya tugusobanura amazina dusobanura amazina agezweho ushobora kwita umwana wawe dusobanura izina umuntu akimenya imico n'imyitwarire imuranga dusobanura amazina abiri y'abantu babiri bakundana tukayahuza no mu rukundo ibyo byose ubikeneye twandikire cyangwa duhamagare tuzabigukorera yahandi ku bitekerezo wandike amazina ufuza ko tugusobanurira tuzahita tubigukorera vuba kandi uwo mwanya kore subscribe dukomeze kumana 5 kuri 5 ubisangize abandi urabiduhaye inkunga ikomeye byahantu hari akazugira ugakandeho ujye ubona inkuru zacu ko tuzishyizeho kandi uwo mwanya kwayo mafoto meza ubona dutangiza cyangwa dusoresha ubaye ukeneye kimwe mw'ibyo bikoresho wahamagara izo nimero urimo kubona zanditse ukabona igikoresho cyiza kandi ku giciro gito reka tugaruke ku mukunzi wacu wadusabye izina Leonie ni izina rihabw umwana w'umukobwa rifite inkomoko mu kiratini risobanura intare iri ni izina akenshi na kenshi abantu bakunda guhamagara bishobora kuba bitandukanye hari abavuga Leonie hari abavuga Leonia hari abavuga Leoniri ariko nyirizina iyo uhamagaye nyirizina wumva Leonie iri ni izina riri mu mazina meza kandi agezweho rifitanye itandukaniro n'andi mazina menshi ndetse n'ubusobanuro butandukanye itandukanye cyane kandi n'andi mazina menshi wamenyeranye ayo harimo Leo Leonia Leona Lionel na Leon ayo ni amazina asa nk'aho afitanye isano kandi ashobora kuba natandukanye ariko bidakomeye n'izina Leonie Leonie ni umuntu wihariye ugira amarangamutima menshi utajya upfa kuvuga nagira brage muri we ushobora gukora akantu gatoya ugira ngo ni brage kuri we umujinya ukamukoresha ibintu byinshi bitandukanye byamuviramo no kuba yarwana nawe cyangwa byafata ikintu cyafite cyose agati kigukubita uwo mwanya biba bimugoye kugira ngo yihangane cyangwa abashe guha amarangamutima y'umurongo ngenderwaho cyangwa gukontorora umujinya yabatewe n'ikintu runaka Leonie ni wa muntu udapfa kuvuga kugaragaza ibyishimo byo biba bigoye ni wa muntu ushobora guseka nawe ariko ari seka mbabaye ku mutima we afite ibintu byinshi ashobora kukugaragazaho ni wa muntu wemera ikintu ariko akakemera kitamurimo kugira ngo azagikore bikagorana cyane ashobora kukubeshya akakwemerera ikintu ariko muri we kitamurimo kugikora bikagorana ni wa muntu wihariye utajya upfa kugera brage muri we cyangwa udasabana n'uwabonye wese muri we agira ibyiyumvire ndetse n'amategeko n'amahame yumva yagenderaho ni wa muntu ushobora kwemeranya ikintu nawe cyangwa ukamubwira ikintu nyuma akaguca inyuma akakivuga ndetse akagutangaho n'amakuru atari ngombwa akumva ko we akoze ukuri kandi atari byo Leonie ni umuntu wihariye ugira amarangamutima make utajya upfa gutekereza ibintu byinshi ngo arebe kure ashobora gukora ikintu akakigwamo kikamubera kibi kandi muri we yari yabanje no kukibona Leonie arihariye ni umuntu utajya upfa gushituka mu bintu bitandukanye cyangwa ngo abe yakwishora mu bintu kugira ngo uzamwemeze cyangwa umwigarurire biba bigoye kuko najya apfa kwemera cyangwa ntabwo ajya apfa kuba yajya mu bintu runaka umukururiyemo abanza kureba kure ndetse akanatekereza uretse ko bimuviramo amahirwe make byo kuba yagera ku bintu byinshi bitandukanye bitewe n'uko yigira icyizere cyanacyo cyangwa se akagira imyumvire yo kuba yakumva ibintu bihabanye n'abantu Ego narihariye najya apfa gushyira ibintu bye hanze ni umukobwa muri we ugira imyumvire ndetse n'imitekerereze ihabanye n'abandi ndetse abenshi banatangaza ko kuba wabana nawe cyangwa kuba wamushishikariza kujya mu bintu byinshi bitandukanye bigoranya ndetse bihabanye n'ibyiyumvire bye ndetse no gushaka kwe Leonie ni wa muntu wubahiriza inshingano uha agaciro amarangamutima ye ndetse akanakora ibintu bye byose ku murongo mu kazi cyangwa mu bikorwa akora arabikora ariko yirinda gushyiraho amabwiriza cyangwa amahame cyangwa se kuba weho wabimushyiraho umubwira ngo ukora ibikora ibikora ibyo ibyo ngibyo bishobora gutuma akorera ku jisho cyangwa agakora ikintu atagisizeho umutima we bityo bigatanga umusaruro muke cyangwa bikagaragara nk'aho ari wa muntu udashobotse cyangwa utubahiriza inshingano ze uramureka agakora ibintu bye kuko niko aba bishaka ntabwo akunda wa muntu umuhozaho amategeko cyangwa umuhozaho ijisho mu byo arimo cyangwa mu kazi arimo gatandukanye Leonie mu rukundo ni wa muntu wihariye utapfa kwemera ikintu cyangwa ngo akijyemo bitewe n'uko siwamenye uko atekereza muri we kugira ngo umenye ko agukunda cyangwa atagukunda biragoye kuguha umwanya kwe na kwe biragoye gusa iyo yagukunze wubwe
arabikwerekana ndetse akanaguha umutima we wose bidaciye muri wowe, nibwo uzabona ko agukunda by'ukuri mu buzima bwe. Iyo akiri umwana ko rero wa mwana ugira umujinya uba wumva abandi bana bose nawe wamuvugiramo, kandi byabaha umurongo ngenderwaho, kandi akura anategeka cyane agira umujinya icyo abonye cyose yamena cyangwa uwo abonye amubangamiye, byakumva nawe yarira cyangwa agahita agaragaza ibyiyumviro bye. Mu ishuri ni wa mukobwa ukura ashishikariye kwiga buretse ko bidakunda kumuhira, kuko ubuzima bw'ishuri ntabwo bumuhira cyane bitewe n'uko abijyamo ariko yumva hari ibindi bimukururira kuba yajyamo hanze, ariko yabishyizeho ubushake ndetse akanabikora yashyizemo imbaraga nyinshi zishoboka, ashobora guhirwa n'ubuzima bw'ishuri ndetse akabitsinda bikazanamuviramo n'umusaruro ufatika. Leoni inenge ye nuko ari wa muntu uceceka agaceceka n'ikintu cyaba kimubabaje cyangwa kimushimishije, bikaba byamutera kuba byakwitura umujinya we cyangwa yakwitura ibyishimo bye utari ubizi bikagutungura. Leoni ni umuntu wubaha ubuzima kandi ugira amakenga, buretse ko nubwo ibyo byose biba agira n'ubwoba agatinya n'ibintu kuko bishobora kumugiraho ingaruka mbi, akanatinya n'abantu benshi batandukanye, akanatinya n'ibintu bishobora kuba byamukoraho mu buzima bwe. Bana natwe bahuri hose atandukanye, nge nitwa Mucuti Jacques Ensache Papa Buzima. Reka ngushimire wowe dahima kutwereka kudukurikira. Ikiganiro Ubusobanuro Bw'Amazina nakagaruka. Nahutsa Imana ikomeze kundinda.